Reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugera ibihe byiza cyane mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Ibihe byiza aho muherereye hose, wowe wahisemo gukurikira Talent TV Show, ugahitamo gukurikira byinshi bitandukanye, ugahitamo gukurikira amakuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho. Ubwo ndavuga wowe wakanze subscribe, wowe wagize byinshi ukora kugira ngo ubashe kubana na Talent TV Show ibihe byose. Ndagushimira kandi ndakwifuriza no kugubwa neza ndetse no kugira ibyiza byose bikakugeraho muri rusange. Uyu munsi muri iki kigano tugiye kugarukaho nonaha muranyemera, turaza kugaruka ku kijyanye na APR Football Club muri rusange, abantu bavuye mu rujijo kera kabaye federasiyo yaje gusohora ibaruwa yemeza ko ekipe ya APR Football Club n'ubundi iterwa mpaga. Ubwo biraza kumvikana hari n'ibindi bihano byiyongereyemo. Iyo baruwa ndaza kuyibasomera ndetse muraza no kuba muri kuyibona, ngira ngo muri no kuyibona kugeza kuri uyu munota. Ibaruwa ya APR yanditse APR Football Club na Gorilla muri kuyibona. Twaje tubigarukeho, tuze no kugaruka ku makuru avuga kuri chairman w'ekipe ya APR Football Club. Ubuyobozi bukuru bw'ekipe ya APR Football Club bwagize icyo bumutangariza ku mugoroba wo kuri uyu wa gatatu. Ibyo byose nabyo ndaza kubikubwira ndetse nakubwire iby'imyitozo oyishyorongi ndetse n'amagambo yatangajwe n'umutoza Darikonovic. Ibyo avuze byose ndaza kuba mbigarukaho muri iki kiganiro. Ibyo byose bikaba byabaye mbere yo gutegura umukino wa Vizio uri uyu munsi ku isaha saa 12 hariya kuri Kigali Epere Stadium. Niko ibintu bihagaze. Ndagushishikariza gukanda subscribe kuri wowe utarayikanda no gutanga like ndetse no gutanga comment zawe muri aho mwanya wageneye komenteri. Birumvikana ntago nzagutinda. Ekipe ya APR Football Club yamaze kuba iterwa mpaga officially, na bigarutseho mu kiganiro na Raye mbagejejeho ndetse no mu kiganiro giheruka muheruka kureba. Nakubwiye inkuru irambuye nibwo inkuru yari igisohoka, benshi muri mwebwe mutangira kumbaza ngo byanditse he, ariko ndamya neza ko abantu bakurikira imbuga nkoranyambaga yaba Janvier Mukama kuri Instagram ndetse na Jan Mukama kuri Facebook mwagiye mubibona. Ibaruwa anayibashyiriyeho mwamaze kuba muyisoma. Nawe utarajya nkurikira rugendo kandi flow hano hose ni ibintu byoroshye cyane ukajya ubona izo updates ku gihe muri rusange. Ni ibaruwa ya Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda ivuga ko kanze nyibasomere kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda bigenda neza cyane. Akaba ari ibaruwa ya Ferwafa igira iti impamvu kumenyesha icyemezo cya komisiyo y'amarushanwa. Abayobozi, dushingiye ku mukino w'umunsi wa munani wa Rwanda Premier League 2024-2025 wabahuje tariki ya gatatu z'ukwa 11/2024 kuri Kigali Pele Stadium, kandi dushingiye ku kirego cyatanzwe n'ikipe ya Gorilla Football Club ku itariki 13 z'ukwezi kwa 11/2024 ibicije kuri email bikirebana no kuba ekipe ya APR Football Club yarakinishije abakinnyi b'abanyamahanga barenze umubare uteganywa n'amategeko ku mukino wabahuje. Dushingiye ku myanzuro y'inama ya komisiyo ishinzwe gutegura amarushanwa muri Ferwafa yo ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa 11/2024 yateranye mu rwego rwo gusuzuma ikirego cyavuzwe haruguru. Tubandikiye tugira ngo tubamenyeshe imyanzuro ya komisiyo mu buryo bukurikira. Komisiyo ishingiye ku ngingo ya 35 y'amategeko agenga amarushanwa ya Ferwafa yo ku itariki 23 z'ukwezi kwa 11/2024 yavuguruwe na komite nyobozi mu mabwiriza yihariye agenga Rwanda Premier League 2024-2025 mu ibaruwa yo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 9/2024 yoherejwe amakipe yose cyiciro cya mbere amenyesha ko yemerewe gushyira ku rupapuro rw'umukino fair de match abakinnyi b'abanyamahanga batarenze 10 no gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga batarenze 6 mu kibuga. Komisiyo imaze gusuzuma raporo y'abayobozi b'umukino wavuzwe haruguru yasanze APR Football Club yarakoze ikosa ryo gukinisha umubare w'abanyamahanga w'abakinnyi b'abanyamahanga barenze umubare wagenwe. Komisiyo ishingiye ku ngingo ya 37 n'iya 40 y'amategeko agenga amarushanwa ya Ferwafa yemeje ko APR Football Club
itewe mpaga y'ibitego bitatu no gore ikaba ibonye amota atatu n'igiteranyo cy'ibitego bitatu kuri uwo mukino. APR Football Club kandi ikaba ihanishijwe kwishyura amande angana n'amafaranga ibihumbi ijana by'amafaranga y'u Rwanda. Akaba ari umunyamabanga mukuru wa Ferwafa Kalisa Adolphe Camarade wayisinye kuri iyi baruwa ndetse akaba bikaba bimenyeshejwe Rwanda Premier League muri rusange. Ubwo abantu mwagiraga dute kuri icyo kibazo ngirango cyamaze kuba kirangira, mwamaze kubona iretre ndetse n'urutonde rwa Rwanda Premier League ruvuguruye n'uko nguko ruhagaze. Ubwo reka ndukubwire neza cyane urutonde rwa Rwanda Premier League ruvuguruye dore nuru. Dore nuru nguru rwose. Ku bantu mutarubonye urutonde ruvuguruye ruhagaze gutya. Ekipe ya Gorilla ni ya mbere n'amanota 18. Zigamye ibitego 9. Rayon Sports ikaba ikipe ya kabiri n'amanota 17. Ariko iracyabura umukino 2. Ekipe ya Police ikaba ya gatatu n'amanota 15. AS Kigali ya kane n'amanota 18. Gasogi United ya gatanu n'amanota 18. Mu gihe Mos Marine ari ya gatandatu n'amanota 18. Amagaju ni aya karindwi n'amanota 12. Mukura naye ni ya munani n'amanota 10. Mazi United ni ya cyenda n'amanota 10. Rutsiro ni ya cumi n'amanota 8. Bugesera ni ya 11 n'amanota 8. Etenseri ni ya 12 n'amanota 8. Musanze ni ya 13 n'amanota 7. Vision ni ya 14 n'amanota 5. APR Football Club ni ya 15 n'amanota 4. Kiyovu Sports ya 16 n'amanota 3. Nuko ibintu bimeze. Ubwo kandi inanone ku munsi w'ejo hari mikino yabaye, akaba ari n'indi iteganyijwe kuri uyu munsi. Uyu munsi duhereye ku munsi wo kuwa kabiri turabigarukaho nabyo. Kiyovu Sports yatsinzwe na Gasogi United ibitego 4-3. Bugesera ku munsi w'ejo kuwa gatatu yanganyije na Gorilla ubusa ku busa. Musanze itsindwa na Rayon Sports igitego 1-1 cya Charles Bar. AS Kigali itsindwa na Marine 2-1. Etincelles na Rutsiro zinganye ubusa ku busa, mu gihe Mazi United yatsinze Amagaju ibitego bitatu ku busa. Akaba ari uko ibintu byose bimeze muri rusange. Imikino iteganyijwe kuri uyu munsi mvira rimwe kuri kijyanye nibyo ngibyo. Uyu munsi hakateganyije imikino itandukanye. Uyu munsi hateganyijwe imikino itandukanye ndayibuze, ariko umukino APR aza gukina uyu munsi. Abantu bayimenye byo, APR Football Club iraza gukina uyu munsi. Ubwo ni mboneraho no kubabwira ikintu kijyanye n'ibirarane ukuntu gipanze, nabyo mpite mbigarukaho kugira ngo abakunzi ba APR Football Club mumenye what's popping bimeze bite. Uyu munsi hari imikino mukura irakira Police Football Club saa 9, mu gihe Vision iza kwakira APR Football Club saa 12 z'umugoroba. Mu gihe APR Football Club yamaze no kuba imenya uburyo ibirarane byayo bigomba gukinwa ku munsi ku cyumweru, nibwo APR Football Club izakina na Rutsiro saa 9 kuri Kigali Pele Stadium. Ubwo rero iri gukina journée y'umunsi wa mbere, mu gihe Police izakina na Kigali saa 12. Mu gihe ku wa gatandatu nibwo Rayon Sports izaba yakinnye na ekipe ya Etincelles journée y'umunsi wa karindwi muri rusange. Nuko ibintu bimeze ku bintu bijyanye na shampiyona. APR Football Club rero nayo ikaba yakoze imyitozo uyu munsi kuri wa gatatu bitegura ekipe ya Vizio. Bari bameze neza, imyitozo yakozwe neza ijana ku ijana, abakinnyi bose barahari. Nuko Darikonovic abitangaza avuga ko ekipe ye yose ihari kandi yiteguye gutsinda umukino, nicyo ogikenewe cyonyine ku makuru ndi kumva. Ndetse no kuvuga ngo ni ku makuru ndi kumva ku byo Darikonovic we atangaza muri rusange. Avuga ko kandi abafana ari ingenzi cyane ku ntsinze ekipe, asaba abakunzi ba APR Football Club kugera kuri Kigali Pele Stadium uyu munsi. Ndetse anababwira ko ku munsi w'ejo rwose ikintu ekipe isabwa cyonyine ni resulta iri positive, bakitwa neza bagatsinda umukino ya umukino wa ekipe ya Vizio bafite kuri uyu wa kane rwose. Ubundi APR ikabona intsinzi ya mbere, bavuga ko ikipe igomba
ikipe igomba kwiba ikora byinshi bitandukanye byiza birenze ibyo abantu baba bayitezeho. So ngaruka rero ku kijyanye na ngaruka ku kijyanye n'ubuyobozi bwa Apr Football Club ku munsi w'ejo, Colonel Richardi Erishari Karasira yatangarijwe ko agifitiwe icyizere cyo kuyobora ekipe ya Apr Football Club, ndetse ekipe ya Apr ubuyobozi bukuru barangajwe imbere na CDS ndetse na Fan James Kabarebe bamubwira ko ariko nanone igihe cyose rezilita azakomeza kuza zimeze nabi, igihe cyose rezilita azakomeza kuza ziri negative, biragoye ko yakomeza gutoza ekipe ya Apr Football Club. Mu gihe ibibazo byinshi bihari, uyu nguyu akaba ejo yarakiriye ijambo ry'ihumure Colonel Richard Erishari Karasira ko agifitiye icyizere cyo gukomeza umushinga yatangiye. Ibingibi ariko n'ubundi umushinga yatangiye twese turabizi ni umushinga ni nk'uko nigeze kuyagarukiraho cyo nigeze kubagarukiraho mbabwira ko Apr Football Club n'ubundi ifite proje barimo barakora proje y'imyaka bihaye ngira ngo ni imyaka itanu yo kuba izo project zirimo zira runninga, ari nayo mpamvu twabonye Apr Football Club sinyesha abakinnyi bakiri bato babanyamahanga bakiri bato bari ku rwego rwo hejuru imyaka yabo ikiri mikeya. So ikintu cyabayemo rero Apr Football Club nyuma y'ibyo byose igomba gukora ibishoboka byose igataninga ibi na round, kuko mu buyobozi bukuru bwa ekipe ya Apr Football Club already birimo biragaragara ko Rayon Sports irimo iragenda none higaruka muri bya bintu byayo, kandi Rayon Sports niwe mu competitor ushoboka ndetse twavuga ko uhoraho wa ekipe ya Apr Football Club at any time bigeze ku bintu bijyanye n'igikombe. Ndio bari barabibona bavuga ko igihe cyose rero zirita zakomeza kuba negative zitari kuza ziri mu buryo buri positive, icyo gihe rwose Rayon Sports ntago Pretoria Richard Karasira ntago biza kumworohera, biraza gutuma abogozwa cyangwa se avanwa kuri izi nshingano zo kuba yayobora ekipe ya Apr Football Club. Ni mu gihe kandi harimo n'abantu benshi bagiye musaba kwegura, harimo abantu benshi bajya musaba ibintu bitandukanye, gusa nawe icyo asabwa ni ukuza inzego kuza ubuyobozi bwa ekipe ya Apr Football Club, kuko kugeza kuri uyu munota ekipe ya Apr Football Club niyo Apr Football Club niyo ekipe navuga ko idafite inzego zuzuye neza, ekipe idafite inzego zuzuye neza, ubwo navuga ekipe ntago ifite SG, ntago ifite Vice Chairman, ntago ifite umubitsi, ariko uretse ko umunyamafaranga warahari, kapiteni umuziranenge de bor, ntifite buri kimwe. Ubwo rero ikisabwa ni ukuza izo nzego bagashaka Vice Chairman, bagashaka SG, team manager we arahari, afande kavuna ni ugomba kuba ahari, n'abandi batandukanye n'izindi nzego zitandukanye, ndetse n'umuntu witwa Thierry Hitimana akajya mu mirimo ye, kuko turabizi twese ejo bundi bamuhinduriye inshingano bamujya technical director, nkaba nibaza impamvu agikora akiba kuri touchline ya ekipe ya Apr Football Club. Ni mu gihe hari amazi iminsi avuga uruntu runtu hagati y'abatoza ba Apr Football Club cyane cyane Darkonovic ndetse na Thierry Hitimana, nyuma yo gushinja Darkonovic gushinja Thierry Hitimana ko ibyamubwiye atari byo abwira abakinnyi, baragiye abakinnyi icyongereza ku cyumva ni nkana biba bigoye. Ibyo ngibyo byose rero bikaba ari byo byakura ibyo bibazo, ngirango ejo nabwo habaye impinduka, tukibaza impamvu Thierry Hitimana agikora akiba kuri touchline kandi agize technical director, umuntu ugomba gukora akurikirana amarerero ya ekipe ya Apr Football Club. Ibyo nabyo bwa Apr Football Club ikeneye kuzabitangaho ibisobanuro, abakunzi ba Apr Football Club bakamenya ukuri kw'ibyo bintu, ndetse bakanagenda bamenya n'ubundi vubaha inzego Apr Football Club za gushyiramo. Ariko igihe cyose umusaruro uza kuba uri mubi ntago biza gukunda. Abakunzi b'ekipe ya Apr Football Club rero icyo musabwa ni ukumanuka uyu munsi mukajya kuri Kigali Press Stadium, ekipe ikabona ko muhari noneho muyishyigikiye, mutazaba nka babandi ikipe itsindwa bakagenda yatsinda bakagaruka, oya
mugaruke kuri stade ekipe muyereke ko muhari ahubwo yo ikorere ku gitutu cyo kuvuga ngo ese aba bantu baturi inyuma ubu ngubu ntago tubona ko twebwe turimo turakora amakosa yo kuba tutari kubahereza ibyo bakeneye abafana mukeneye insinzi mukeneye gukubita nka vize y'ibitego bitanu ubundi statement kabira tanzwe twongera kubona na Apple Football Club ndetse na Darikonovic arabibizeza kuvuga ko uyu munsi rwose insinzi igomba gutaha ishyoronge nyuma ya mpaga iryoshye cyane ndetse n'amande y'ibihumbi ijana Apple Football Club igomba kwishyura tutazi ingirisho na Rwanda Premier League cyangwa Federation ese ubundi ninde uyakwiye ibyo ntabwo ngiye kubyinjira mu bijyanye n'amafaranga n'ibya Ferwafa niyo mpamvu tutari gutanga ubuzima gatozi. So nuko ibintu bimeze rero Imana ibarinde umunsi mwiza nitwa Janvier Mukama it was an update byaruko ibintu bimeze nuko ndi kureshya muri aya masaha yariyo makuru mbafitiye kugeza kuri uyu munota Imana ibarinde tuzegura amandi makuru yacu ataha tureberamo byinshi bitandukanye n'andi makuru aza kuba agezweho umunsi mwiza.